nyakuba perezida wa sena nyakuba perezida w'umutwe w'abadepite nyakuba vice perezida nyakuba abasenateri nyakuba abadepite mbanje kubasuhuza nk'uko biteganywa n'ingingo y'ijana na mirongo itandatu na karindwi y'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ndashimira inteko ishinga amategeko iduhaye umwanya tuyigezeho ibyavuye mu igenzura twakoze ku mikoreshereze y'imari y'umutungo wa leta mu mwaka warangiye muri kamena 2023 mbere yo gusuzuma ingengo y'imari y'umwaka ukurikira 2024 kugeza mu 2025 banyakubaha umwaka warangiye ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa gatandatu 2023 twagenzuye 96% by'amafaranga yose yakoreshejwe mu ngengo y'imari angana na miliyari 4,981 y'amafaranga y'u Rwanda. Twagenzuye ibigo 208 ariko raporo zatanzwe ni 255 zikubiyemo raporo 222 ku bitabo by'ibaruramari n'iyubahirizwa by'amategeko raporo 16 ku bugenzuzi bucukumbuye raporo 7 ku ikoranabuhanga na raporo 10 ku bugenzuzi bwihariye. Turacyakora ubugenzuzi bw'inzego 8 raporo nizirangira tuzashyikiriza inteko ishinga amategeko. Imyanzuro yavuye mu bugenzuzi ni ikurikira: ku bitabo by'ibaruramari inzego 191 zingana na 92% zabonye nta makemwa, byari bivuye kuri 68% umwaka wabanje. Inzego 11 zingana na 5% zabonye byakwihanganirwa, naho inzego 6 zingana na 3% zibona biragayitse. Ku iyubahiriza ry'amategeko n'amabwiriza inzego 142 zingana na 69% zabonye nta makemwa, bivuye kuri 61% mu mwaka wabanje, naho inzego 59 zingana n'9% zingana na 29% zabonye byakwihanganirwa. Inzego 5 zingana na 2% zibona biragayitse. Ku bijyanye n'ihame ryo gukoresha neza umutungo wa leta, inzego 122 zingana na 59% zabonye nta makemwa, bivuye kuri 53% umwaka wabanje. Inzego 65 zingana na 32% zabonye byakwihanganirwa, naho inzego 19 zingana n'9% zabonye biragayitse. Inzego 43 zahawe byakwitonderwa. Iki ni igika twerekanamo ko hari ingingo zo kwitabwaho ku buryo bwihariye nubwo ibitabo by'ibaruramari byaba ari nta makemwa. Muri rusange intego ya NST1 yo kugira ngo inzego zibe zifite nta makemwa kuva kuri 50% mu mwaka 2016 kugera kuri 80% kugera mu mwaka 2024 yagezweho mu gutunganya ibitabo by'ibaruramari, ariko mu bijyanye no kubahiriza amategeko aracyari ibigomba kubahirizwa, aracyari ibigomba kwitabwaho. Mu nama twatanze umwaka ushize 59% zashyizwe mu bikorwa mu buryo bwuzuye. Umwaka wari wabanje zari zashyizwe mu bikorwa ku kigero cya 57%, naho 16% zishyirwa mu bikorwa igice
makumyabiri na gatanu ku ijana zishyirwa mu bikorwa zo ntizashyizwe mu bikorwa. Banyakubahwa mu nyemerere mbagezeho, ibyagaragaye mu bugenzuzi bisabwa n'ingingo ijana na 67 y'itegeko nshinga. Iyi ngingo isaba umugenzuzi mukuru kugaragaza uburyo imari yakoreshejwe, amafaranga yakoreshejwe bitari ngombwa cyangwa bidakurikije amategeko. Anagaragaza kandi niba harabaye inyerezwa cyangwa se isezakura ry'umutungo. Uyu mwaka amafaranga yakoreshejwe mu buryo bunyuranyije n'ingingo y'ijana na 67 agera kuri miliyari 2.5. Umwaka wabanje yari miliyari 6 na miliyoni 450 y'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mwaka ubugenzuzi bukumira preventive approach bwagaragaje amafaranga angana na miliyari 6 na miliyoni 900 yashyizwe mu masezerano y'imirimo bitari ngombwa. Ibi byagaragaye mu nzego 12. Izo nzego zirimo WASAC, UCR, RTB, UR, Rwanda Housing, MINICOM, Commission de Mobilisation, umushinga wo muri MINEDIC n'akarere ka Muhanga. Hari inzego zateye intambwe zo gutangira kuyavana mu masezerano no kugaruza ayari yarishyuwe. Amasezerano yazo naramuka ahinduwe, Leta izazigama amafaranga yashyizwe mu masezerano bitari ngombwa. Ku mafaranga yerekanwe umwaka ushize angana na miliyari 10, amaze kugaruzwa miliyari 1.2, andi aracyakurikiranwa n'inzego bireba. Turagira inama inzego zisigaye ko aya mafaranga yavanwa mu masezerano, naho ayishyuwe akagaruzwa. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, nyakubahwa Vice-Perezida, nyakubahwa Senateur, nyakubahwa Abadepite, munyemerere mbagerezeho ibyagaragaye tubirebeye mu byiciro bitandukanye. Duhere ku cyiciro cy'ibikorwa remezo. Muri RTDA twagenzuye imihanda yubakwa na RTDA, dufata kaburimbo ku bice bitandukanye by'imihanda 5, tujya kubipimisha muri laboratwari ya Rwanda Standard Board kugira ngo turebe ubukomere bw'imihanda yubatswe. Ku bipimo 30 twafashe, 10 ntabwo byari byujuje ibiteganyijwe mu masezerano. Bisobanuye ko kuri utwo duce twafashe imihanda yahubatswe idakomeye. Twagiriye inama RTDA ko aho ibyo bipimo byagaragaye imihanda isubirwamo, kandi ko igomba gushyiraho uburyo buhoraho bwo gupima ugukomera k'umuhanda no kwihutisha gusana indi mihanda yangiritse. Umuhanda wa Ngoma Nyanza watinze kurangira. Igice cy'uyu muhanda kiva Kibugabuga kugera Gasoro gifite amasezerano ya miliyari 40 ugomba kurangira mu Gushyingo 2021. Ubwo twakoraga ubugenzuzi imirimo yari igeze kuri 79 n'ibice 5%. Mu gice cy'umuhanda wa Ngoma Ramiro gifite ibirometero 23, cyagombaga kurangira mu Gushyingo 2029, 2023. Ubwo twakoraga igenzura imirimo yari igeze kuri 33%. Aha rero twagiriye inama RTDA gushyiraho ingamba zo kwihutisha iyubakwa ry'iyo mihanda kugira ngo ikoreshwe. Umushinga wo kubaka ibyambu 4 byo mu turere twa Rusizi, Rutsiro, Karongi na Rubavu ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu ifite agaciro ka miliyoni 12 z'amadolari wari warahagaze ngo basubiremo inyigo, ubundi wagombaga kurangira muri Gicurasi mu kwezi kwa gatandatu 2021. Uyu mwaka twasanze inyigo nshya yararangiye, izerekana ko inkengero z'ikiyaga zifite ubujyakuzimu burebure kuruta ubwari buri mu nyigo mbere. Ibi byatumye habaho ubwiyongere bw'igihe cyo kubaka
Icyambu mu karere cya Icyambu mu karere ka Rubavu cyongerewe ku gihe cyongerewe ku kigero cy'ijana na mirongo itanu ku ijana naho icyambu cya Rusizi cyongerwa igihe ku kigero cy'ijana na mirongo itandatu biteganijwe ko kubaka bizarangira mu kwezi kwa kane ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu byatumye kandi habaho ubwiyongere bw'igiciro cyo kubaka icyambu mu karere ka Rusizi cyiyongereye ku kigero cya mirongo icyenda na kabiri ku ijana naho kubaka icyambu cya Rubavu yiyongeraho mirongo itatu n'icyenda n'ibice bitandatu ku ijana ubwo rero inyungu ivuguruye yabonetse imirimo yo kubaka ibyambu yakwihutishwa kugira ngo intego iri muri gahunda ya NST1 yo kubaka ibyambu bine igerweho muri UCL tize guha amashanyarazi abaturage ibihumbi cumi na bitandatu na magana atanu mirongo inani na batatu ubukererwe bwari hagati y'iminsi makumyabiri n'itanu n'imyaka ine ibi byagaragaye mu turere dutandukanye tw'igihugu nka Nyamasheke Rusizi Nyagatare Nyaruguru Kicukiro Rubavu Musanze Kamonyi n'ahandi twakwibutsa ko EDCL iba yarangije gushyiraho imiyoboro y'amashanyarazi igisigaye gusa aba ari uguha ingo amashanyarazi twagiriye UCL gushyiraho ingamba zo guha abaturage amashanyarazi hatabayeho ubukererwe muri EDCL tugenzura urutonde rw'imirimo yagombaga gukorwa ku rugomero rwa Nyabarongo ya kabiri ifite agaciro ka miliyoni magana abiri na cumi n'enye z'amadolari twasanze hari miliyari imwe na miliyoni magana atatu yashyizwe ku rutonde rw'ibigomba gukorwa ariko ntabwo twabashije kubona ibisobanuro by'iyo mirimo ko bayise beautification of powerhouse umushinga ubwawo wari ugeze kuri makumyabiri na kabiri ku ijana muri nzeri ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ubuyobozi bwa EDCL twabugiriye inama ko bwasubiramo urutonde rw'imirimo igomba gukorwa no kutishyura amafaranga adafitiwe ibisobanuro imirimo yo kubaka urugomero rwa Rusumo u Rwanda ruhuriyeho na Tanzania n'u Burundi yenda kugera ku musozo ariko hari amazu mirongo irindwi n'atanu y'abaturage bo mu karere ka Kirehe yasenywe n'intambi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ubwo twasuraga aya mazu twasanze atarasanwe neza mu buryo bwo gukemura iki kibazo burundu umushinga ukwiye kubakira abaturage amazu azaramba muri WASAC inganda zitunganya amazi ziri ku kigero cyo hasi ugereranyije n'ubushobozi zifite uyu mwaka ku nganda makumyabiri n'eshatu zitunganya amazi zirindwi zikora ku kigero kiri hagati ya makumyabiri na karindwi ku ijana na mirongo itanu n'umunani ku ijana naho izindi cumi n'esheshatu zikora ku kigero kiri hejuru ya mirongo itandatu ku ijana ibi biterwa no kutagira imiyoboro ihagije imiyoboro ishaje n'inganda zimwe na zimwe zirashaje usake twagiriye inama yo gutegura iteganyabikorwa ry'igihe kirekire ngo inoze imikorere y'izo nganda turacyafite amazi atagurishwa aracyari ku kigero cya mirongo ine na kabiri ku ijana ugereranije n'amazi yose aba yatunganijwe WASAC irimo kugerageza kongera ubushobozi bw'imiyoboro y'amazi muri Kigali turabagira n'inama ko byakwihutishwa amazi ameneka akagabanuka ndetse no kwita ku miyoboro igaragaza ibibazo kurusha iyindi WASAC yatinze iminsi iri hagati y'icumi n'iminsi n'imyaka ibiri guha abafatabuguzi magana abiri mirongo ine n'icyenda amazi kandi ubusanzwe amabwiriza ya WASAC iyo umuntu asabye amazi yakagombye gusubizwa mu minsi ibiri ubuyobozi buvuga ko biterwa ahanini no kutagira mubazi z'amazi zihagije rero twabagiriye inama yo gutegura neza no kunoza uburyo bwo kugura mubazi z'amazi hirindwa ko zishira mu bubiko muri Rwanda Housing itinda gukora inyigo zo kubucamo ibyumba amazu iba yakodeshereje inzego
ubukererwe buri hagati y'amezi abiri n'amezi atanu n'igice. Ibi byatumye yishyura miliyari imwe n'ijana ku mazu adakorerwamo. Rwanda Housing twagiriye inama yo gushyiraho ingamba zo gukumira zo kuzigamira leta ikihutisha gukora inyigo mu gihe cya grace period iba yagenewe nabo bakodesha amazu. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, nyakubahwa munyemereye mbagezeho ibyagaragaye mu cyiciro cy'ishoramari duhereye muri BDF. Mu nshingano za BDF harimo gutanga inguzanyo ku mishinga mito n'iciriritse. Cyakora twasanze BDF idafite sisitemu y'ikoranabuhanga yo gucunga ibikorerwa byose ku nguzanyo. BDF icunga inguzanyo ikoresheje applications za Microsoft. Kuba nta koranabuhanga ricungirwamo inguzanyo birakereza gutanga serivisi ku bagenerwa bikorwa bayo. Hari ubukererwe twagiye tubona muri serivisi zitandukanye. BDF yakererewe iminsi iri hagati ya 73 na 269 mu kwemeza inguzanyo zingana na miliyari 5 ku bari bazisabye. Aha ni ukuvuga ahantu ku nguzanyo zirebana n'ikigega cy'ingoboka Economic Recovery Fund. Ukererewe iminsi iri hagati ya 67 na 309 mu kwemeza inguzanyo zingana na miliyari 6.5 zo kongerera ubushobozi Imirenge Sacco. Yagize ubukererwe buri hagati y'iminsi 112 n'imyaka 3 mu kwemeza miliyoni 79 ku bafata inguzanyo n'ibikoresho. Ukererwa iminsi 102 n'imyaka 3 mu kwemeza inguzanyo zingana na miliyoni 132 z'ishoramari mu buhinzi. Ubundi ibiteganywa mu mabwiriza ya BDF ni ukutarenza iminsi 30 itarasubiza abagenerwa ibikorwa bayo. Aha rero BDF twagiriye inama yo kunoza uburyo bwo gusuzuma no kwemeza imishinga y'abasabye serivisi, ikagabanya ubwo bukererwe kandi ikagira ikoranabuhanga rigezweho riyifasha gutunganya serivisi zihuse. Ku bijyanye n'inganda, ibyanya byahariwe inganda bicungwa na Minicom. Minicom ntiyishyuwe miliyoni 922 z'ubukode na miliyari 1.5 yaguzwe ibibanza. Ibi byagaragaye mu byanya bya Rwamagana, Huye, Rusizi na Bugesera. Hari ababigura bakabibika kugira ngo bazabigurisha abandi. Hari ibyanya 5 birimo inganda nkeya ugereranije n'ibibanza bihari. Izo nganda zafashe ibibanza biri hagati ya 6% na 36% ugereranije n'ibibanza bihari. Twagiriye inama yo gukurikirana ikibazo cy'abafashe ibibanza bakabibika, igashyiramo n'uburyo bwo korohereza abashoramari gufata ibibanza bisigaye. Uducyuriro wubatswe uducyuriro 44 mu turere 29 twashowemo miliyari 12. Imirimo yari iteganyijwe gukorerwa mu gaciriro ni ugusudira, ububaji, ubukorikori, gukanika, gusana mudasobwa, kudoda no gufuma imyenda, gukora inkweto n'ibikomoka ku mpu ndetse no gusana ibyuma n'amamashini. Twasuye udukiriro 18 dusanga utwinshi twiganjemo ububaji no gusudira gusa, indi mirimo nk'ubukorikori, gukanika, gusana mudasobwa, kudoda, gufuma imyenda, gukora inkweto n'ibikomoka ku mpu ndetse no gusana ibyuma n'amamashini biri ku kigero cyo hasi. Hari udukiriro twubatse kure y'abakorerwa ubucuruzi kandi abakiriya nk'ubudozi, gusudira, gukora inkweto n'ibikomoka ku mpu, gusana ibikoresho n'amashanyarazi
bakunda kuba mu masantre ngero mu dukiriro twa Kayonza Bugesera na Gisagara rero hanga twagiriye minikonko yashyiraho uburyo bwo kuvugura tumwe muri two ariko tukaba twujuje ibisabwa byose kandi twegereye ahari business nyakubahwa perezida wa sena nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite banyakubahwa ngiye kubagezaho ibyagaragaye mu cyiciro cy'uburezi muri nyakanga inyubako ya HMI ni Hospitality Management Institute yari yarateganirijwe yari yaratangijwe na WDA yeguriwe umushoramari iyo nyubako yabariwe agaciro ka miliyari 10 urwo rukaba rwari uruhare rwa leta yagombaga gutanga kugira ngo ishuri ritangire umushoramari nawe yagombaga kuzana miliyari 10 harimo miliyari 4 yagombaga gutanga mu mezi abiri kugira ngo imirimo y'ubwubatsi irangire kugira dukora igenzura imirimo yo kubaka yari itarasohokorwa rero RDB na MINEDIC bakwiye gukurikirana ibijyanye n'iryo shuri icyari kigamijwe kikagerwaho cyo kugira ishuri ryigisha ibijyanye n'ubukerarugendo muri REB muri REB twasanze batinda gutanga ibitabo ibitabo bingana na miliyoni 1,800,000 byatinze kugera ku mashuri iminsi iri hagati ya 286 n'imyaka 3 igihe twakoraga igenzura mu kuboza 2023 REB yari itarongera gutanga isoko ryonaniye kugemura ibitabo bingana na miliyoni 1,300,000 twakibutsa ko uwari waritsindiye yari yaranze gusinya amasezerano mu kwezi kwa 8/2023 REB itinda gutanga uburenganzira bwo gucapa ibitabo ubwo bukererwe buri hagati y'iminsi 146 kugeza ku minsi 428 ibi byagaragaye ku bitabo bifite agaciro ka miliyari 2,600,000 REB ikwiriye kuvugurura uburyo rero bwo gutanga ibitabo kugira ngo bigere ku mashuri hatabayeho ubukererwe mu gushingo 2021 REB yasinya amasezerano na ba rwiyemezamirimo 4 ni amasezerano ya framework yo kugemura laptops projectors n'ibikoresho byo kurangurura amajwi mu mashuri atandukanye ubugenzuzi bwakozwe kuri iryo soko bwagaragaje ibikurikira igihombo cyatewe no kudakoresha isoko ryatanzwe na RISA ryo kugemura ibikoresho n'ikoranabuhanga iyo REB iza gukoresha iryo soko ryatanzwe na RISA yari kuzigamira leta miliyoni 556 kuri ibyo bikoresho nubwo REB itakoresheje amasezerano ya RISA mu gutanga isoko ryo kugura projectors byageze igihe cyo kwishyura noneho ikoresha amasezerano ya RISA mu kwishyura projectors 540 igiciro cyazo mu masezerano ya RISA cyari hejuru ugereranije nayo rwiyemezamirimo yari yatsindiye ibyo nabyo byateje igihombo cya miliyoni 162 ahangaha twabwiye REB ngo igaruze ayo mafaranga icyo gihombo cyatejwe nyakubahwa perezida wa sena nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite banyakubahwa ngiye kubagezaho ibyagaragaye icyiciro cy'ubuhinzi kuva mu 2019 kugera mu 2023 REB yari imaze kohereza mu turere miliyari 66 z'amafaranga y'u Rwanda yo kwishyura nkunganire ku mafumbire na miliyari 20 zo gutubura imbuto z'indobanure ubugenzuzi bwagaragaje ibikurikira sisitemu ikoreshwa mu gutanga nkunganire yitwa simati nkunganire ntabwo ikoreshwa neza ibi bituma habaho ibinyuranyo
mu mibare ifumbire yatanzwe ku baturage n'ifumbire yakiriwe n'uturere. Twabonye ikinyuranyo kingana na toni 5,321 kitari cyabonerwa ibisobanuro. Rabu iracyatumiza imbuto hanze hanze ku kigero kingana na 44% cy'imbuto zikenewe ku bihingwa by'ingenzi nk'ibigori, ingano, soya. Mu gihe yari yariyemeje ko mu 2021 izaba itagitumiza imbuto. Ubusanzwe abatubuzi b'imbuto bagomba guhabwa icyemezo narika ubwo twakoraga igenzura. Abatubuzi 545 bangana na 31% nibo rika yari yarahaye icyemezo cyo gutubura. Ariko ubundi mu busanzwe Rabu ifite abatubuzi bangana n'7,777. Rero twagiriye inama Rabu narika gukemura ibibazo birimo itango ry'ifumbire ndetse n'imbuto z'indobanure. Banyakubahwa, ngiye kubagezaho ibyagaragaye mu cyiciro cy'imibereho myiza. Gahunda mbonezamikurire y'abana yashyiriweho guhuriza hamwe abana bato bari munsi y'imyaka 6 ngo babonere hamwe serivisi z'uburezi, ubuzima, imirire, isuku n'isukura, kurengera umwana n'uburere buboneye. Twakoze igenzura dusanga ingo mbonezamikurire zimaze kugera henshi mu gihugu, ariko haracyari ibyo kwitabwaho. Kongera imfashanyigisho zo gusoma no kubara, gukurikiza programu yateguwe irimo imfashanyigisho, kugira ibyumba birimo amashusho, amabara, intebe, utumeza n'utubati by'abana, kugira abakozi bahagije babihuguriwe, kongera ingano y'amata n'igikoma. Aha rero twagiriye inama NCDA kunoza gahunda y'ingo mbonezamikurire, ariko noneho igahera ku by'ibanze nkenerwa mu mikurire y'umwana, igahera ku by'ibanze biruta ku by'ibanze cyane. Mu cyiciro cy'ikoranabuhanga, Nekofine ifite umushinga wa $6,608,000 wo guhuriza hamwe imirenge sako uko ari 116 igakoresha ikoranabuhanga rimwe mu gutanga serivisi z'imari. Uwo mushinga wagombaga gutangira mu kwezi kwa 6/2020 ukarangira mu kwezi kwa 3/2024. Ubwo twakoraga igenzura mu kwakira 2023 twasanze iyi gahunda igeze kuri 39, naho Minecofine twayigiriye inama yo gushyiraho ingamba yo kwihutisha kugeza iri koranabuhanga mu zindi sako. Muri ISA ishinzwe gutanga amasoko no gukurikirana imirimo ijyanye n'ibikoresho by'ikoranabuhanga mu gihugu mu kuzuza inshingano zayo. Ari byo twabonye ikwiye kwitaho: kwagura imikoranire na ba rwiyemezamirimo mu nzego zose, harimo abato, abaciriritse n'abanini, gukomeza gukorana n'inzego za leta zigura ibikoresho by'ikoranabuhanga ngo hamenyekane uko ba rwiyemezamirimo bubahiriza ibikwiye mu masezerano. Hari sisiteme 24 ziri mu nzego 10 zitari ku rutonde rufitwe na RISA. Nubwo inzego za leta zihabwa gukoresha amasezerano yatanzwe na RISA, hari inzego 20 zaguze ibikoresho by'ikoranabuhanga zidakoresheje amasezerano ya RISA. Ibyo bitanga icyuho cyo kuba leta yahendwa. RISA rero ikwiye gushyiraho uburyo bunoze bwo gukemura ibibazo byose biri mu gukoresha amasezerano yo kugura ibikoresho by'ikoranabuhanga ku rwego rw'igihugu. Kugeza muri Gashyantare 2024, NIDA
ikigo gishinzwe gutanga indangamuntu hari indangamuntu zingana n'igihumbi 960 zitarahabwa ba nyirazo ibyo twazibonye ku mirenge ya Kacyiru Gisozi Gikondo Kimisagara ndetse izo ndangamuntu zikaba zari zihabitse igihe kirenze imyaka 2 twasanze kandi ikigo kitarashyiraho uburyo bunoze bwo gukurikirana indangamuntu zatakaye urugero kugera Gashyantare 2024 ku murenge wa Gisozi hari indangamuntu 580 zatoraguwe ariko zitarashyikirizwa ba nyirazo nidari yari ikwiye kuvugurura uburyo bwo gutanga indangamuntu no gukurikirana izasigaye abanyakubahwa ngiye kubagezaho ibyagaragaye mu cyiciro cy'inzego z'ibanze mu kwakira 2022 umujyi wa Kigali wasinye amasezerano ya 440,000,000 z'amadolari na rwiyemezamirimo yo kubaka imihanda ifite uburebure bwa 215 km mu mujyi wa Kigali imirimo yari igeze ubwo twakoraga ubugenzuzi imirimo yari igeze kuri 21% hari imihanda yatangiye kubakwa ariko itararangira ndetse no kuri 440,000,000 z'amadolari z'umushinga amafaranga yari amaze kuboneka angana na 150,000,000 z'amadolari nubwo imirimo yo kubaka igikomeje hari imihanda rwiyemezamirimo yatangiye kubaka ariko ntiyayisoza ibyo byatewe n'uko rwiyemezamirimo yatangiye imihanda 12 icyarimwe ariko amafaranga yo kuyubaka akaba atarabonekeye igihe ibyo bituma rero imirimo yakozwe mbere itangira kwangirika kubera imvura aha twabagiye umujyi wa Kigali twagiriye inama ko bakihutisha imirimo yatangiye ikaba yasozwa mbere yo gutangira indi mishya mu gushyingo 2018 umujyi wa Kigali wagiranye amasezerano na rwiyemezamirimo ngo yubake amazu 2,700 aciriritse ubutaka yahawe bungana na hegitare 36 bwari bufite agaciro ka 1,600,000 z'amafaranga y'u Rwanda ubugenzuzi twakoze bwagaragaje ko muri Werurwe umujyi wa Kigali watanze icyangombwa cy'ubutaka gusa umushinga waje guhagarara imirimo igitangira kandi ntirasukurwa kugeza dukora ubugenzuzi muri 2020 muri Werurwe uyu mwaka twasanze umujyi wa Kigali utarigeze wishyurwa kandi waramaze no guhindura icyangombwa cy'ubutaka amasezerano yavuga ko uzishyurwa mu byiciro amafaranga bemeranyijeho aha rero twabagiriye inama yo gukomeza gukurikirana ngo barebe rwiyemezamirimo aze yubahiriza amasezerano cyangwa se habe hashaka undi mushoramari wakubaka aya mazu gahunda yo gutura mu midugudu muri uyu mwaka twagenzuye uko gahunda yo gutura mu midugudu igenda ishyirwa mu bikorwa gushyira mu bikorwa iyi gahunda twabonye bikurikira umujyi wa Kigali uturere Rwanda Housing bifite inshingano zo kugenzura ahagomba kubakwa imidugudu rusange hujuje ibisabwa mu rwego rw'ubuzima ibikorwa remezo ibidukikije hamwe n'ibisabwa n'imiturire y'umujyi wa Kigali kubaka imidugudu twasanze badakurikiza ibipimo by'umuhanda ingero ni imihanda yo mu midugudu ya Birembo yo muri Kigali cyiciro cya mbere cya kabiri n'icya gatatu umudugudu wa Mataba umudugudu wa Kimo Karembure na Busanza kubaka imidugudu abubaka ntibakorana n'inzego zishinzwe ibikorwa remezo cyane cyane WASAC na REG bituma ibikorwa remezo by'amazi n'umuriro bishyirwa aho bitateganirijwe ibyagaragaye mu midugudu ya Mataba n'umudugudu wa Rugendabare Naroke Minfra
bari bakwiye gushyiraho uburyo bunoze bwo gukurikirana ishyirwaho ry'imidugudu n'inshingano za buri rwego. Amavuriro tugeze mu cyiciro cy'ubuzima yibanze 138 ari mu turere 25 y'umujyi wa Kigali ntakora. Harandi mavuriro 126 ari mu turere 13 akora iminsi mike iri hagati y'umunsi umwe n'iminsi 5 ku minsi 7 y'icyumweru. Ubuyobozi batubwiye ko biterwa ahanini no kubura abakozi bahagije bajya gukorera muri ayo mavuriro y'ibanze. Amwe mu mavuriro y'ibanze ntafite amazi n'aho bakarabira intoki mu rwego rwo kongera isuku n'isukura no kurwanya indwara zandura. Ibyo byagaragaye mu mavuriro 97 harimo 36 mu mujyi wa Kigali na 61 yo mu tundi turere 8. Umujyi wa Kigali n'uturere bakwiye kureba iby'ibanze bikenewe kugira ngo amazi n'aho gukarabira biboneke. Muri Rwanda Medical Supply Limited, iki ni ikigo cyitwa RMS gishinzwe kugurisha imiti n'ibikoresho byo kwa muganga mu gihugu. Ubugenzuzi twakoze bwagaragaje ko farumasi z'uturere 16 zamaze iminsi iri hagati y'ine n'iminsi 282 zidafite imiti y'ibanze mu bubiko. Ibi biraterwa n'uko RMS itinda kugemura imiti iba yasabwe na za farumasi. Izo farumasi ni Nyarugenge, Huye, Nyamasheke, Kicukiro, Karongi, Gakenke, Gisagara, Musanze, Rubavu, Muhanga, Bugesera, Nyagatare na Kayonza. Farumasi z'uturere twa Nyarugenge, Nyaruguru, Muhanga, Karongi zatinze guha imiti n'ibindi bikenerwa kwa muganga mu bigo nderabuzima byari byasabye. Ubukererwe nabyo bugera ku minsi 48. Aha rero twasabye ikigo cya RMS ko gikwiye kunoza uburyo bwo kugeza imiti ku mavuriro. Ku cyiciro cy'ibidukikije n'umutungo kamere duhereye mu kigo gishinzwe ubutaka twakoze ubugenzuzi ngo turebe uko ubutaka bucunzwe cyangwa se bukoreshwa. Hari uturere 14 tudafite ibishushanyo mbonera ku mikoreshereze y'ubutaka, naho uturere 8 twarangije gukora inyigo ibishushanyo mbonera ariko ntibiremezwa. Mu gihe wa Kigali n'uturere 5 ari two Gicumbi, Gisagara, Muhanga, Nyagatare na Huye nibo bonyine bafite ibishushanyo mbonera byemejwe. Ibi bituma hari ibikorwa bishyirwa mu butaka bitajyanye n'igishushanyo mbonera cyangwa se bigashyirwa aho bitagenewe. Muri serivisi zo gutangwa zijyanye n'ubutaka haracyagaragaramo ubukererwe. Muri rusange ubukererwe buri hagati y'iminsi 7 n'iminsi 345. Gukora ibishushanyo mbonera ku mikoreshereze y'ubutaka bikwiye kwihutishwa mu turere twose. Ikigo gishinzwe ubutaka nacyo gikwiye kwihutisha gutanga serivisi zijyanye n'ubutaka. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, banyakubahwa, ngiye kubagezaho ibyo inzego zihuriyeho. Amasezerano 5 yo gukurikirana imirimo y'ubwubatsi yongerewe igihe n'igiciro kingana na miliyari 6.3 nyuma y'uko amasezerano y'ibanze yo kubaka akererewe akongererwa igihe. Ibi nabyo bikaba birimo guteza igihombo gukererwa, noneho aba supervising nabo bakaboneraho gusaba inyongera. Twasanze hakiri amasezerano akomeje gukererwa
amasezerano 66 afite agaciro ka miliyari 552 yaracyererewe ukererwe uri hagati y'iminsi 49 n'imyaka 5 iyi mirimo iramutse irangiye byakihutisha iterambere inzego zifite amasezerano 12 afite agaciro ka miliyari 38 yarahagaze ubu twakoraga igenzura imirimo yari itarasukurwa muri uyu mwaka inzego 22 zari zifite imitungo 90 ifite agaciro ka miliyari 15 idakoreshwa myinshi muri iyo mitungo ni amazu n'amamashini bidakoreshwa inzego za leta rero zirasabwa gukoresha iyo mitungo kugira ngo ifashe mu gutanga serivisi uyu mwaka twabonye imishinga y'iterambere nayo yakererewe igihe yari iteganyirijwe cyararangiye cyangwa se kiri hafi kurangira ariko ugasanga imikoreshereze y'amafaranga y'iyo mishinga akiri hasi ni imishinga 8 ifite agaciro ka miliyari 564 hariho inzego zidafite inama z'ubutegetsi twasanze hari inzego za leta zidafite inama z'ubutegetsi cyangwa se zituzuye ingero ni WASAC, Bella Flowers, RNIT, RAC, Mwabura Multi Choice, Public Service Commission, HEC, Rwandair, bituma hari ibyemezo by'ingenzi bidafatirwa igihe iyo inama z'ubutegetsi zituzuye cyangwa se zidahari. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, banyakubahwa Vice Perezida, nyakubahwa Abasenateri, nyakubahwa Abadepite, ngibyo muri make ibyagaragajwe n'ubugenzuzi twakoze mu mwaka warangiye mu kwezi kw'ibihumbi 2023, mu kwezi kwa gatandatu 2023, ibirambuye bikubiye muri raporo twabagejejeho no muri raporo ya buri kigo cyagenzuwe nubwo hari intambwe ishimishije mu myanzuro cyane cyane iyo ku bitabo by'ibaruramari haracyari intambwe ikeneye guterwa ku mikoreshereze y'imari n'umutungo bya leta abayobozi b'inzego barasabwa gushyira mu bikorwa inama z'ubugenzuzi kandi bagafata ingamba zo gukosora ibyagaragaye kugira ngo hanozwe imicungire y'imari n'umutungo bya leta murakoze ndabashimiye.